Muraho mu kanya gatoya ntimujye kure, muraza gukurikira ikiganiro Higura kuri iyi channel ya YouTube. Mukore subscribe kitaza kubacika. Ikiganiro Higura muzajya mugikurikira ku wa mbere no ku wa gatatu isaha moya z'umugoroba, ndetse no ku wa gatanu isaha 12. Ntimugacike. Ndabasuje inshuti bakunze b'ikiganiro Higura, cya kiganiro mukunda muri benshi kigaruka ku buvanganzo nyarwanda muri rusange. Mbona no gushimira abo twatangiranye kugeza none bakikurikira ikiganiro cyacu, bakabona n'inyigisho zitandukanye, bamwe bakanasubiza, batsinda bakabona ibihembo byabo. Uyu munsi rero reka turebere hamwe mu byo twakoze cyangwa se bimwe mu byo twizeho, tubigarukeho hanyuma tuze no kuboneraho ikibazo cy'uyu munsi uze kubabaza. Mureka ko kuva twatangira Higura ya mbere kugera ku wa 12 twagiye tuvugamo ibintu bitandukanye, harimo ko twagiye dusobanura isi ubuvanganzo n'iki, benshi hari abatari babuzi baza kumumenya. Tuzagaruka ku bintu bitandukanye, tuganira n'abahanzi batandukanye batubwira ibyo bakora, abafite ibicurangisho gakondo bakatubwira ese ibicurangisho gakondo byabo bikozwe gute, byatangiye gute kugira ngo bibe byuzuye ku buryo umuntu yumva umurya w'icyo gicurangisho gakondo akumva kivuyemo umuziki mwiza. Kuri ubu rero tugeze kure dukora iki kiganiro twiga byinshi bitandukanye, yaba kuri ibyo ngibyo ndimo mvuga n'ibindi, kandi biracyakomeza mu bihe bizaza. Tuzakomeza tubibabwira ku buryo buri munyarwanda wese udukurikiye cyangwa se umunyamahanga azakomeza kumva ubuvanganzo nyarwanda, ubuvanganzo bwacu. Mushobora kwibaza ese ubundi kuki mu kiganiro Higura twibanda ku buvanganzo ndetse na gakondo y'u Rwanda? Impamvu nta yindi, buryo ujya gutera uburezi arabwibanza mu kiganiro cyacu Higura, impamvu ari byo tugarukaho cyane. Ese wa mugani kuki twajya kwiga iby'amahanga tutabanje guhera ku by'iwacu? Mubona ko dukunda kugaruka ku bicurangisho gakondo, ku buvanganzo nyarwanda, bimwe byinshi bigize ubuvanganzo nyarwanda, nk'uko tuzagera n'ubundi tubigarukaho dukomeza tubibabwira kugira ngo tumenye cyangwa se buri munyarwanda wese byimbitse amenye ubuvanganzo nyarwanda bubamo iki, ndetse n'umunyamahanga naza abona aho azabisoma, abona aho azabikura mu kiganiro cyacu Higura. Nubimenya uzabibwira n'abandi, n'abandi baze bakwigiraho gutyo gutyo, buri munyarwanda wese agaruke akunde ibye, akunde ubuvanganzo nyarwanda, akunde gakondo yacu, ashishikarize n'abandi kuyikunda. Muruka ko twaganira nanone ku bijyanye n'imigani, tubabwira imigani, tubabwira amoko y'imigani, muraza namwe muradusobanurira ku bibazo twari twabajije. Ese ubundi imigani miremire ni iyihe, imigani migufi ni iki? Ibyo byose murabisobanukirwa. Uyu munsi rero icyuzuzuzo turi buze kugarukaho nanone, muruze kutubwira bya biganiro twakoze kuva ku kiganiro cya mbere kugera ku cya gatandatu, Higura ya mbere kugera ku ya gatandatu, mutubwire bimwe mu bibazo twabajije, mutubwire n'ibisubizo twahembye. Ndabashimiye cyane, mukomeze kugira ibihe byiza, ibiganiro byacu birakomeje. Mbibutsa ko kandi musubiza kuri 0 7 4 25 33 57 57, mushobora no gusubiza kuri WhatsApp ubungubu iriho ku bayikoresha, namwe mwayisubizaho cyangwa se mukoresha ubutumwa bugufi. Ibihe byiza.